birambije yego urara ndarambije uko ibyo mfite nabirambije nyine wakiriye gute kwa mutsinze ibitego 4 ku cy'Igisagara mukaba mujye no kurara ku mwanya wa ndamubwiza ko sori inshuti yanjye sori umunyamakuru inshuti yanjye sidore no kuri match Nyamira ubwiza kuri ya Gikoni International nabwiye rero ngo nta mugore usohoka hanze hasohoka umugabo uwo mugore anyara mu kadobo sibyo anyara mu kadobo urumva njye Gikoni International amara kuri mashini zanjye simba ndandi kujanisha se sibona nese abapolisi bamwete we Gikoni akomeze kurikirana umukino ngereka nkubirese rero siporo kamubwire iracitse kiba rero siporo ifite umukino ku munsi we urarara ku mwanya wa mbere hanyuma se wowe ufite amagare ku munsi w'ejo hanyuma ukarwanira tape warwanira tape njye nkarwanira igikombe nkarwanira imbere igikombe wowe wakwishimira etape cyangwa kwishimira igikombe njyewe igikombe yambaye ipantaro y'umukara yari yambaye ikote ry'umukara yari yambaye ishati y'umweru yari yambaye karuvati n'agatoze karembora bareye General Rubavu jawe iyi Rutsiro yasuzuguriye wanjye iraza na yakira neza ndayinjiza nyicaza muri sero irangiye imikino umugore tekereza ko yaramiciye umugore naje waba kwikwitirayo naribwiye mu myaka 3 none nyongeje ibaye mu myaka 5 bari bayi bitego byakiriye ubu bashatse bayibabara ko yukubise umwana asaba n'imbabazi n'izina ry'Imana n'ubwije ukuri yuko namwe rwera ku kabari kandi mubwirugwe gombaniya gore jo bayitsinda n'ubwije ko ngino rema murakoze iratsindwa hano iratsindwa gombaniya gore je banyita iratsindwa na Eteseri ni igitego kimwe ku busa cyangenda bitangaje sana kumwangura bimeze bite wowe bigenze gute kuri kawo uri kumwangura bigenze gute kuri mijamire yerekana iryamire banege n'iryamire oh my goodness team ya majeshi umubwire ndakwiye mutazengera kumwangura n'ibiri mu bitotsi kabisa undi munsi utazengera nzakawukanye kwambara ikote ngiye twara igikombe ku bintu byarangiye Sarpong utsinze ibitego ukoze kino kiganiro n'ubundi umukino kirimo bibaye ibitego 5 ikipe y'Urukira Kigali muranganya ubusa ku busa ndikubabara kabisa ni gute natsinda ibitego 10 biranga amakipe yose usigaje gura nayo 5 uko mfite ubushobozi mfite abakinyi mfite ubuyobozi buvuye ko mu mikino ibanza n'ubundi twagiye tubona mudatsinda ibitego 2-1 mugakina umukino ukarangira gutyo imbaraga zawe zo gutsinda ibitego 5 binare no kuvuga ngo mfite ikipe mfite abakinyi hano muri kano karere mfite umudefanseri wa mbere namwe wemere gukina muri kano karere ka champion y'u Rwanda ndubugande Tanzania na Kenya nako kemere gukina muri butuno turere je agomba gukina muri champion zikomeye nka Premier League Bundesliga champion y'Abadage mfite umukinyi kuri gatatu kapiteni Korode reka mubwire ibintu ngiye kuvuga birakomeye cyane kamaguruke mfite ikipe mfite ubuyobozi ikipe ya APR yoboye nka Real Madrid mfite abafana bonye stade hajemo pasiteri 38 pasiteri 38 wabonye stade yuzuye abandi bantu bari hanze bari kureba kuri televiziyo kone twaje turi benshi nakubwira gutsinda rero abakinyi bacu abajweri babonye urugamba abafana tuba turimo abayobozi abakoze ibyabo nta kibazo cya sera tumeze n'abandi ngo bajya kwikopesha abakinyi bakayafata amafaranga ku ruhande twe turi concentré ku gikombe buri uje kudefanda igikombe watwaye
bitandukanye n'umuntu wamara imyaka 3 atwaye igikombe. Nawe mu giti cyawe tubwira ukuntu wakira no mukiro kuba ikipe ya Pele ikipe ya Rutsiro ikaba igiye no kurara ku mwanya wa mbere by'agateganyo. Reka mukosore gatoya ntago ari kurara by'agateganyo. Ndakubwiye ngahangaha ejo. Ahangaha ejo. Ifite umukino ku munsi wese n'ikipe ya Etincelle ntabwo uzi ukuntu bizarangira mu buzima bwayo, mu buzima bw'abafana 15 bazaturuka hariya bazaza hano 15 barenga ntabwo barenga bazaturikira baje kwa match ko ubushobozi bw'ikipe barabuze bazataha bababaye bazabona ibintu bitigeze zabonera ahangaha uko turi hano bano bafana bose turara ahangaha twese ejo turafana ikipe ya Etincelle ni kuvuga ngo ariko abasazi sinzi impamvu abasazi kuki ahangaha babasazi wowe nta kibazo icyo nakubwira cyo twaje ahangaha twiteguye turi concentré nibyo tugaragaje ahangaha ikipe nkuru abari ikipe nkuru itsinzi ibimerita namwe murabibonye ndi gutera pasi mu 3 nkabona gutsinda igitego wowe igitego nka abakinnyi bagiye batsinda ibitego byiza cyane Sarupongo abafana ba ikipe ya Pele Football maze imisi mutishimiye imitoreze y'umutoza Darikonovic noneho hahindutse iki kuri Darikonovic ni umukino mubonye gute uyigeraje n'indi mikino agiye irangira Dariko yagiye atoza Dariko n'abandi bita Papa Keve ubwo niko mwebwe abafana ba Pele mumwita jewe ntacyo mvuga ku mutoza icyo mvuga n'abakinnyi banje bakoze ibyabo nk'abakinnyi bakuru bafite mentality hejuru barebye imvune z'abafata turi kuza kubashyigikira abakinnyi ndabafesta bakoze ibintu byiza turabashimiye cyane icyo na jewe naragitwaye yego shafi nibashaka bareke ibindi tuzabitsinda indi kipe tuzahura nayo icyo nakubwira cyo uko sore gatoya igikombe cy'umwaka washize naragitwaye cya Pele nari ndimo narebye nka match 7-8 ikindi kirero ni nahere kuri match ya mbere turi muri Sekafa muri Tanzania Chamazi niyo match ya mbere nayo turi nka pre-season tugakira kuri finali penalty 9-10 turaza match yose yazire nabaka igikombe ngiye kugitwara nyireba gutya hari abagabo bafite uko nicyo gikombe cya mbere uzabutwaye ugiye mu kipe ya Pele sinzi umwenda nzambara sinzi ngo bimeze gute hari ibintu bivuga ngo ku birenge byawe yewe natabariwe amarira nazanye ntago ariyo natahanye ni ikipe ya Sport iganya amavuta ku ntoki rindazi yaragiye muri make amarira wavanye muri Rayon Sport ntago ariyo uzatara uri mu kipe ya Pele nandebye urabona ameze